21 n'uwa 22. Yeremiya 18 umurongo wa 21 n'uwa 22. Mbabajwe n'umubabaro w'abantu banje, ndirabuye kwiheba kuramfashe. Mbese Galeyadi nta muti womora uhaba, kuki uruguma rw'ubwoko bwanje rutakize. Nifuje kubararikira umwiherero w'iminsi 2 tuzaganira turebe impamvu Yeremiya yibajije iri jambo, mbabajwe n'umubabaro w'abantu banje, ndirabuye kwiheba kuramfashe. Mbese Galeyadi nta muti womora uhaba, kuki uruguma rw'ubwoko bwanje rutakize. Umwaka nje maze muri iki gitaramo tugira ibihe byiza by'amashimwe, tugira ibihe byiza byo gusenga, tugira ibihe byiza byo kuganira, ariko byinshi ugasanga abantu bafite ibikomere ibibazo bahuye nabyo, bafite inguma, bafite ibibyimba, imitima yaravyimbye, imitima irashaka guturika. Ugasanga amashimwe menshi 90% n'ayibikomere twagiye duhura nabyo. Kugeza ku bikomere mashimwe y'ejo numvise, iyo umutima waravyimbye, umutima urandya, ngatekereza niki cyakiza ubwoko bwacu. Nibuka ya magambo ya Yeremiya aravuga ngo ese Galeyadi nta muti uhaba. Ese abakristo niki kizadukiza uyu mubabaro, akagahinda, izi nkomere, ibi bisebe bikigijeje amaraso, ibi bintu tuzabikwa niki? Shaka ijambo ry'Imana ryadufasha kugira ngo tuze kuganira, tugendane muri iyi minsi 2 tuzakora n'urugendo rwo gukira ibikomere. Dukire ibikomere byo mu mutima, tubihawe n'umuti w'ijambo ry'Imana. Galeyadi mu nzu y'Imana, abakristo tugomba kubona umuti ukuri kose. Abaganga bo bavuga ngo umuti n'ugurura urawunywa kugira ngo ukire. Ikintu cya mbere, intambwe ya mbere dutera yo gukira, tujya kugukira ibikomere n'ibinguma, umuti wa mbere ni ukugendana na Yesu, kugendana n'Imana, gutera intambwe hamwe n'Imana, kugendana n'Imana. Adamu na Eva bagendanye n'Imana muri Edeni, Imana ikabasura, Imana ikabiriza, Imana ikamenya icyo bariye, Imana ikababaza uko biriwe. Umunsi umwe baca ku ruhande barya izo yababujije. Yesu Mutangiriro 3 umurongo wa 8 kugeza 11, Imana ngo ibasure ku manywa y'ihangu, irabiriza, irababura, irahabagara, irahebura. Noneho nyuma nibwo Adamu yaje kuvuga ati reka turi hano, nta kindi Imana yayibaje ibibazo 3 ngo urihe? Umugabo agira ubwoba. Aho ninde wakubwiye ko wambaye ubusa? Wariye yabuto n'ababujije. Ingaruka murazizi zakurikiye, zabaye kwimuka no guhunga no kuva muri Edeni, ibibazo biriyongera. Umugabo witwa Henoki, Bibiliya itwereka yuko yagendanye n'Imana imyaka 365. Bibiliya hariya mu Itangiriro 5:22 ngo Imana iramwinyura, iramujyana. Umwanditsi w'Abayoburayo we 11 umurongo wa 5 aravuga ngo kwizera niko kwatumye Henoke yimurwa mu ijuru ngo adapfa. Imana imuhungisha urupfu. Bibiliya izitwereka urupfu rwaje kuboneka imyaka myinshi, karibu 1000 ishize. Ariko Imana abantu b'icyo gihe bararambaga cyane. Iwe amara imyaka mike mu bantu barambye bakenyutse ni Henoki. Ariko Bibiliya ikavuga ngo iramwimura kubera urupfu yahoze ibona ruri imbere yiwe rw'umwuzure wa wundi wo kwa Nowa. Kuko murabizi Henoki yasize umuhungu we witwa Metusela, waramye cyane akamara imyaka 969. Uwo Metusela na wabyara Lameki. Lameki niwe wabyaye Nowa. Igihe cyane umwuzure uraba, muhungu wa Henoki
wanze kugendana n'Imana ya se, wanze kumvira Imana yabonye babanye na se imyaka 60, ntiyamwumva kuko yamubyaye afite imyaka 300, ariko ntiyapfa, ararimbuka. Yaguye muri wa mwuzure Metusela na muhungu wiwe Lameki, ise wa Nowa, bishwe n'umwuzure. Ariko kiranutsi wagendanye n'Imana, wateye intambwe hamwe n'Imana, Imana iramwimura. Ntiyaboneka kuko Imana yahamije, kuko Henoki yahamijwe atarapfa ko yanejeje Imana. Amen. Reka mvuga umugabo wa gatatu wagendanye n'Imana witwa Mose. Igitabo cya Kuva 23:20. Imana iravuga, ndatuma marayika wanje mugendane akurinde mu nzira aho uzaja hose nakwiteguriye. Murongo wa 21 iramubwira ngo mumwitondeho, mumwumvire, ntimukamugomere, batazaba babarira ibicumuro byanyu, kuko izina ryanje riri muri we. Natangaye. Umurongo wa 22 aravuga ngo ariko numwumvira by'ukuri. Arahinduye hano, soma haruguru yababwiye muri rusange, ababwira bose abisirayeli, ariko ngo aje kugera kuri uyu murongo arahindura, agira umuntu ku giti cyiwe, aravuga ngo numwumvira kuri ugakora ibyo nzavuga byose, uva ugendana na Yesu uzagirwa, ubwo ibyo Imana izimuha iyo wemera kugendana n'Imana. Muri uru rugendo bavandimwe, gendana n'Imana. Murongo wa 25 22, nanje nzaba umwanzi w'abanzi bawe n'umwisha w'ababisha bawe. Ijambo riremereye Imana ishaka kubwira ugendana nawe, ukemera gutera n'intambwe hamwe nawe, Imana izahinduka umwanzi w'abanzi bawe, ibe umwisha w'ababisha bawe. 25 iravuga ngo nzaha umugisha umutsima wawe n'amazi yawe, kandi nzakura indwara hagati muri mwe. Mu gihugu cyawe ntawe uzavanamo inda, ntawe uzagumbaha. Iminsi yawe nzawusohoza udakenyuse. Haleluya. Imana izibana n'abantu iyo bagendana. Imana ikahurisha imirimo y'amaboko yawe. Kugendana na Yesu ni kwiza, kubana na Yesu ni kwiza, ariko mukagendana mugafata n'urugendo. Si ibiko umunsi umwe, n'urugendo rukomeje kandi urugendo rwiza. 27 yaramubwiye ngo nzohereza igitinyiro cyanjye kikuje imbere, nirukana abantu bose uzageramo, ntuma ababisha bawe baguha ibitugu, berekereyo baguha aho utazugera. Imana iri kumwe nawe nimba mujyana, nimba wemera gutera intambwe yawe. 28 ndiko soma ndatanga, yabivuga ko nzohereza amavubi akuje imbere, agenda dwinga abanzi bawe. Sifatwa nzohereza amavubi. Natangaye. Ubuhamya bwa Revera Buruma, abasabo muri Bibiliya aracyariho Revera Buruma hari i Rusizi. Umunsi abanzi barateye i Remera, naje ngo abazi abakristo abanyeshuri yaratuye i Remera, yaravuye iwabo ajya kubiremera, ajya ku ishuri rya Bibiliya, yigisha abapasitori, yigisha abavuga butumwa, ategura abantu, atanga igaburo, arabakiza. Ariko 9/6 abakristo baramuhinduka, bamuhindukira abanzi, baramutera, baza kumurimburana n'umuryango. Ariko Imana yacu yohereza amavubi. Imana imutabarisha amavubi, yohereza inzuki yari mu gikari cyiwe, irayirekura, ihangana n'abanzi uko bakose n'amacumu n'imiheto n'imbunde. Imana yohereza inzuki irwana nabo. Haleluya, haleluya. Abarwanya aza gutaba, abana baza kuza bava mu rurambo, baraza barahagera, basanga inzuki zigihanganye n'abanzi. Iramusohora kuzamukana. Erega twacafite y'abana irwana. Imana himbazwe. Mureke tugendane n'Imana mu rugendo rwacu, izaba umwanzi w'abanzi bacu.
izabana na runo urugendo nifuza kuko tugendana na Yesu muri iyi minsi ibiri tutangiye Luka 24 murongo wa 32 azatubwira abigishwa b'Emawusi bari mu mubabaro wo kubura Yesu, bari mu mubabaro wo kubwirwa ku murambo we nawo wabuze. Ngo bagendanye umwanya muto gusa biyeretse basoza bavuga ngo yewe niwibuka gukunda imitima yacu yarikeye ubwo yavuganaga natwe turi mu nzira adusobanurira ibyanditswe byera. Haleluya. Haleluya. Turibiye Mawusi tugendane na Yesu. Imitima yacu izacya, ibikomere bizatangira gukira, umubabaro uzatangira gusubira inyuma, bya bindi byari biduteye intimba izatangira koroha. Yesu yigisha abigishwa be nta shuri yabashizemo, ya myaka 3 nta shuri, nta bitabo, nta bizamini, ahubwo bagiye gusa bagendana nawe, baganira nawe, bareba ibitangaza akora, bamutega amatwi, bakira urukundo rwabo abereka. Ibitangaza biri mu kuvugirwa aha hantu, mana we naraye tangaye. Ejo nahamagaye Julia kugira ngo mubaze ya sene yabaye hariya mu bijombo, ngira ubwoba naratangaye. Ariko Imana yacu izikurinda igatabara ubwoko bwayo nubwo bamwe batashe, ariko ni igitangaza cy'Imana. Umuhana wose gukingirwa inyuma, ariko Imana ikazibacisha mu kanzu, Imana ikabacira ko uyu munsi bakaba bari kuvuga imirimo ikomeye. Haleluya. Haleluya. Zo kugendana na Yesu, reke tuvuga imirimo yakoze. Nimeyasikia mengi aliyoyafanya Yesu, nimeyasikia mengi jinsi alivyoombea maadui wake juu ya msalaba. Amena. Wamuvugaho tubiteze twavuga kuri Yesu, nimureke tumwigireho, mureke tugendane nawe, tugende tumwigiraho. Ababyeyi batubwiye neza mu cyumweru gishize kuba icyitegererezo, kuba modele, ariko modo ya mbere ni ukugendana na Yesu. Nugendana na Yesu uzaba icyitegererezo cy'abandi. Munsi umwe yahamagariye abantu muri Matayo 11:28, hebwa mu mwese abarushe n'abaremerewe, nimuze musange, abafite intimba nimuze tujyane, nimuze dukorane urugendo, nimwemere abagaragu baje munyigireho kuko neza kandi noroheje mu mutima, namwe muzabukiro mu mitima yanyu, kuko kunkorera kutaruje ndetse n'umutwaro wanje utaremereye. Hari abantu benshi barushye imvune zo mu mutima, ariko nta kindi cyakuruhura muvandimwe, nta kindi cyakumara intimba atari ukugendana na Yesu, atari ukumwigiraho, atari ukugera ikirenge mu cye. Pawulo yazaga abwira abantu ngo nimugere ikirenge mu cyanjye, nanjye nakigeze mu cyanjye. Amen. Umwami wa kera ya ndirimbo yavuze ngo yari umugwaneza, umunsi yagiye gutoragura udukwe mu mbeho nyinshi, umugaragu bari kumwe baravuga ngo imbeho iranyishe biramera gute. Umwami aramubwira ngo dushinge ikirenga aho mvungikuye, inyabwimbeho butazakwica. Iyo tugendana na Yesu tugenda dushinga ikirenga hagikuye. Ubunyinya bw'imbeho, urubura rwinshi ntacyo ruzadutwara, nitugera mu mahwa ntacyo azadutwara, nitugera mu rupfu ntacyo ruzadutwara. Amazi azadutembana, umuriro urumana ntacyo uzadutwara. Muzi bananye uko babayeho, baraye mu rwobo rw'intare bari kumwe na Yesu, baragendanaga, bakameshake na Abedenego, bagendanye na Yesu, bagendanye n'Imana. Ntacyo wabatwara. Tugendane n'Imana tumwigireho, aroroheje cyane mu mutima, kandi tuzabona ubuhukiro mu mitima yacu. Intambwe ya kabiri ni inzira y'umusaraba. Urugendo Yesu ashaka ko tugendana nuko tujyana mu nzira y'umusaraba. Abaefeso 2:15 kugeza kwa 16 uravuga ngo kugira ngo babiri abarememo umuntu umwe mushya muri we, ngo azana amahoro atyo, kandi ngo bombi abagira umubiri umwe, abumvishe n'Imana umusaraba
awikishije bwa bwanzi. Biriya bereka ko umusaraba ari wo pfundo rikomeye cyane ry'ubuzima bw'abantu, bw'amateka ku muntu wese. Ku giti cya Edeni niho Imana Bibiliya yatweretse ko niho Adamu yacumuriye, ariko kandi Imana ivuga ko icyo giti ari Imana izakiriza umuntu cyangwa se ikamukuraho urupfu. Icyo cyatumye Pawulo avuga ngo ijambo ry'umusaraba kubarimbuka ni ubupfu, ariko kuri twebwe bakizwa n'imbaraga y'Imana. Amen. Bashatse gukirisha abantu ibintu bifatika bigaragara bizwi n'abantu bose, ariko ihitamo gukirisha ibipfu by'ibibwirizwa. Haleluya. Jile ayo musaraba wa Yesu kuri bariya wabaye urwo kurimbuka, ariko kubarimbuka n'ubupfu, ariko kuri twebwe bakizwa n'imbaraga y'Imana n'ububasha bw'Imana. Umusaraba ni ikiraro, ni iteme rihuza n'abanzi bacu. Usenya ibikuta, ukubita hasi ibikuta zaturemerereye, nta kindi bagukira. Abakolosayi 2:14 aravuga ngo ikahanagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga, ikarukuza bamba ku musaraba. Kunyaga abatware n'abafite ubushobozi, ibahembura ku mugaragaro, ibivuga hejuru kubw'umusaraba. Haleluya, haleluya. Bavandimwe, amen. Ashaka ko tujyana n'inzira y'umusaraba, n'inzira y'umusaraba. Twajyaga turirimba kera mu ndirimbo za korali, njia ile kwenda Goligota umeipita, ukiwa na mzigo wa dhambi wangu mimi. Yesu yanyuze iyi nzira y'umusaraba, agenda yikoreye ibyaha byacu, yikoreye umutwaro w'ab'isi bose. Muri Yesu yabisobanuye neza cyane ngo yikoreye intimba zacu. Yesaya aravuga ngo kuri intimba zacu nizo yishizeho. Iyo mitwaro kuremerereye, izo ntimba z'umutima wawe, ibyo bikomere byawe, emera kubikorera Yesu. Haleluya, haleluya. Muri Yesu yaravuze ngo wanichukua mimi na masumbuko yangu. Nanishimwe. Ikatwikorera n'ibikomere byacu, ikikorera intimba zacu. Umuti arawufite wo kutwomora. Oh, haleluya, haleluya. Ku musaraba mwiza yo kudabonera abagabo batatu bakamuhumuriza. Umwe yamwambagara, ndamwambika umwambaro mwiza udaraje, ndaramubwira ngo ibyaha byawe urabibabariwe. Uzingo w'igitabo ngo yitera hejuru gatatu, aravuga ngo ndashima umusaraba, ndashima Yesu, ariko cyane cyane ndashima umwami Yesu. Nanishimwe. Mureke tugendane, ababitimba, abarushe n'abaremerewe. Hari umugabo witwa Yesu yatwiteguriye umusaraba. Ntugakwepwe umusaraba. Muri 184 yaravuze ngo nta yindi nzira tuzabona, nta yiriho imwe, inzira n'imwe ngo niyo umusaraba. Musaraba ni ibendera ryacu twebwe abakijijwe. Umusaraba, ibibazo twahuye nabyo ni umusaraba wacu, ariko wikorere. Buri muntu wese agira umusaraba we. Yesu yaravuze ngo umuntu nashaka kungurikira yiyange yikorera umusaraba we, ikorera umusaraba wawe. Ubwo bupfubyi wasigayemo, ubwo bumuga ugendana, izo ntimba, ubwo bupfakazi, izi ntimba zaguteye, n'ibi bibazo twanyuzemo, ikorere uwo musaraba wawe, kandi uzagera mu ijuru, uzaruhuka. Irinzi yaravuze ngo bazaruhuka umusaraba. Ni ukuri nta kabuza. Amen, amen, amen. Uturemerereye none, ariko Yesu ari hano hakurya yiteguye kuturuhura. Bazaruhuka umusaraba, nta kabuza, nta kabuza, bagabirwa igitsibo cyiza. Uzabayo, nzabayo, bazabona umwami w'ubwiza, atamubabarukiriho, bame banezeranwe nawe. Uzabayo, nzabayo, bazaruhuka umusaraba. Humura, uzashira. Yesu yiteguye kuturuhura, Yesu yiteguye
kukuruhura ihangane. Oh haleluya, Haleluya, haleluya. urugendo rwo kugendana na Yesu. Oh haleluya, tugenda n'umusaraba, tugenda duciye bugufi. Mukristo yari yaragowe bavandimwe, mukristo yari yararushe, yari yarahetamye, ariko Musa yari ku musaraba. Wa mutwaro wari umuremerereye kuwureba gusa, ngo wahise imigozi yari imuboshe, ngo uratembagara. Suko yari akunze kuwureba, ariko ngo yagiraga ngo arebe ukuntu wari waramuremerereye utembagaye. Iyo tugeze kusaraba imitwaro yose iravaho, tukagenda twemye, tukeguka, tugahagarara, tukarema. Nimureme bavandimwe, nimureme babyeyi, nimureme bagabo, nimureme bana, nimureme inshuti, nimureme bakozi b'Imana. Umusaraba twikoreye imyaka myinshi, hari umwami Yesu yiteguye kuzawuturuhura. Yabwiye gatatu ku musaraba ni ibiki? Hava amaraso y'umwana w'intama w'Imana. Ku musaraba nta kindi tuhasanga, erega nta bindi byiza wihutira kubona, turahasanga amaraso aminjagirwa avuga ibyiza kurusha Abeli. Za ntimba zawe ndatekereza ko zitangiye kubona umuti. I Galeyadi urukundo rwawe rwanze gukira, hariho icomoro n'amaraso y'umwana w'intama w'Imana. Amen, amen. 2:23 aravuga ngo mwegereye Imana mucamanza wa bose n'imyuka y'abakiranutsi batunganijwe rwose. Mwegereye na Yesu muhuza w'isezerano rishya, mwegereye amaraso aminjagirwa avuga ibyiza kurusha Abeli. Abantu baratangaje cyane. Mu mateka y'isi yose habereye ubwicanyi bwo kumena amaraso y'inzirakarengane. Ibintu bikanyagwa, ibintu bigahinduka. Inkurikizi ni umwuka mubi wo kwihorera, inzigo n'inzika n'urwango bigahabwa intebe mu bantu. Ariko amaraso ya Yesu gusa niyo gusa anesha ikibi, agahagarika inzigo n'uruhererekane rwo kwicana. Inzigo n'inzika bigasubira ikuzimu. Muri iki gihugu cy'u Rwanda cyabayemo jenoside yakorewe Abatutsi 94. Nta kindi cyakiye n'inzika n'inzigo, ariko abakristo barasiteze. Abantu bogeje amaraso ya Yesu bateze amaboko. Abimana, imbabazi z'Imana ziramanuka, abadayimoni bihorera inzigo n'inzika birashira. Ikidukwiye bavandimwe kugira ngo izi ntimba n'ibi bikomere bishire, nukumanuka imbabazi z'Imana. Imbabazi z'Imana zikamanuka, amaraso ya Yesu akamanuka. Abantu bejejwe n'amaraso ya Yesu, abakristo bakijijwe bakozwa n'amaraso ya Yesu, nibo bafite uruhare mu gukiza imitima y'abantu, nibo bafite uruhare mu gukiza igihugu. Nta gihugu gikizwa n'amagambo n'amadisikuru y'abanyapolitiki, ariko gikizwa n'amaraso ya Yesu. Amaraso y'Umwami Yesu niyo ahumanura, niyo akiza, niyo akuraho inzigo, niyo atuma umuntu asangira n'umwanzi, niyo atuma umuntu ababarira umwanzi, niyo atuma umubiriza ukirengagiza ukibagirwa, amaze gutanga ukegera. Iyo amaraso ya Yesu agukozeho, ibintu bitangira koroha, bitangira kugenda neza, bitangira kumvikana. Nicyo gituma abavandimwe bakozi b'Imana turiko tuganira, dutera izi ntambwe, tugendane, dutekereze hamwe. Intambwe ziganisha kuruhura umutima ni ukwemera koga mu maraso ya Yesu. Yamara kutweza, natwe tukoza abandi, natwe tugafasha abandi, natwe tugafasha imitima ibabaye, umutima urira. Nta kindi cyawuhoza, nta kindi cyazana ubumwe. Ejo twarabisengeye cyane, bituma binkora ku mutima. Mani umugisha umugambi wayo waduzanye iriya sije yo kubabarirana. Ni intambwe ikurikira ya 4. Mana idufashe kugira ngo nayo tuyikoreho, tuyitekereze cyane. Ese birashoboka? Ese ibyo byabaho? Ese birashoboka kubakirijwe k'umuntu wagendanye na Yesu akagera ku musaraba? Nta kindi, amaraso ya Yesu yamaze kugutonyangira, nawe nta kindi ukora. Wa muririmbyi yaravuze ngo mbese Goligota n'ubu haracyariho n'ihane, wambambiwe kubonye mbese
ese naronka amahoro undi yamusubiza ko aracezesha amaraso igoligotubu nikubitiro wihane nawe araje akubabarire aracezesha amaraso aracoza amaraso aracyafite agaciro haleluya Hallelujah. cyafite imbaraga haleluya zo guhumanura Afrika zo guhumanura Uburaya zo guhumanura Aziya zo guhumanura Imurenge amaraso ya Yesu amaraso y'umwami nimba amaraso y'ibimasa yarahumanuraga uwahumanye nimba amaraso y'ihene n'ibimasa yarahumanuraga uwabembye mwanditsi w'Abaheburayo yaravuga ngo sikazwa amaraso y'umwana w'intama w'Imana yazarushaho guhumanura kugira ngo tubone uko dukorera Imana zima. Nimureke twegera umusaraba amaraso ya Yesu yongera tonyange ku mitima yacu amaze kubona uko twegera mu rubavu rwa Yesu havuye amaraso n'amazi n'uruzi rw'ubugingo rwoza umutima wacu. Imana yiteguye kukugirira neza, Imana yiteguye kugutabara, Imana ishaka kugukiza umutima urushye nta kindi. Intambwe ya kane ni ukwihana no kubabarira. Urufunguzo rw'ubumwe bwacu n'abanzi bawe nta yindi ni ukwihana no kubabarira. Muri Bibiliya yaravuze ngo kwihana si ubuhanga cyangwa guca ubwenge keretse kwemera kuko uri umunyabyaha. Keretse ku mutima ukavuga ngo nije mayikurupa sabye imbabazi. Imbabazi z'Imana zirahari, imbabazi z'Imana ni nyinshi. Yeremiya yaravuze ngo hariya mu maganya ngo nizo zituma tudashira. Burya nizo zatumye abanzi bacu bahindukira bakaduha ibitugu. N'imbabazi z'Imana ntabwo ari imbaraga, ntabwo ari ubushobozi, ntabwo ari ubuhanga, ariko Bibiliya iravuga hariya neza ngo niki n'imbabazi zihora zihinduka nshya, zihora zishya. La nouvelle chaque matin, zizazire nouvelle, zizazihindura. Ngizi imbabazi z'Imana we. Dawudi yaratinze muri ijana hariya 36 ariko kubw'imbabazi z'Imana yaraturinze. Niyo yaretse ingabo za Farawo zirimbukira mu hariya mu nyanja kuko imbabazi z'Uwiteka zihora iteka ryose. Niyo yaretse amapfura ya Egiputa arimbuka Imana iramukiza kuko imbabazi zayo zihora iteka ryose. Asante. Bise buriya buhamye ejo Imana yamanuye igicu ku manywa y'ihangu, igicu cya rukokoma kikamanuka mu rugabano, kikamanuka mu gihugu gishyushye, kikabunda kikamanuka. Nahise nibuka cy'Abisirayeli ukuntu cyazaga kikabakingiriza ngo bariya kibabera umwijima, bariya kibabera umucyo, ab'imbere bariruka barambuka, ab'inyuma gihinduka umwijima ngo bagenda inziga zabo zirakururuka. Ariko abantu batabona ibyo bitangaza by'Imana Imana iri ubwoko bwayo, abasigaye baragenda barihisha, abari imbere barikomereza, abari inyuma barajujura, inziga zabo zirakuka. Y'Imana yacu haleluya kwanirira ku manywa y'ihangu. Nimureke tugomba Imana bavandimwe, tugendane nayo, iri kumwe natwe, izahindura amavubi dwinga abanzi bacu. Ariko intambwe twari tuvuze niyo kubabarira. Kubabarira bani Yesu ijambo yakoresheje cyane muri Luka 23:34 haravuga ngo data ubababarire kuko batazi icyo bakora. Data ubababarire. Bavandimwe nshuti zanjye turiko tuganira muri uyu mwiherero ndagira ngo tuge kubabarira. Intambwe iremereye, urufunguzo rwo gukira ruremereye ni ukubabarira abaguhemukiye, nawe ugasaba imbabazi. Hari ibyaha twikoreye, ibyaha by'abana bacu, ibyaha by'imiryango yacu, ibyaha bibi byagiye biba bigakorwa n'ubwoko bwacu, bisabira imbabazi. Ibyaha by'ubwoko bwacu iyo dusoma Mose ari mu rugendo, Abisirayeli bamaze gucumura, Imana ikavuga ngo ndabarimbura. Mose yateze amaboko asaba imbabazi, asengera ubwoko bwabo. Nehemiya arasaba imbabazi, asabira ubwoko bwabo imbabazi. Natwe abakijijwe bogejwe n'amaraso ya Yesu, nimureke twikorere imitwaro ya bene wacu, twikorere imitwaro y'imiryango yacu, twikorere imitwaro ya Kongo yose, twikorere imitwaro y'igihugu
dutuyemo dusaba Imana imbabazi dusaba Imana imbabazi Imana imanuke ibabarire imbabazi zimanuke sarire reka babwire ubuhamya bwabaye hano mu Rwanda 2023 2003 kuri Noel ya 2003 hari i Kigali nari kuyigisha ahantu ku itorero ry'Iremera mu magare basanga umupasiteri w'umuvugabutumwa wavuye Tanzania Imana yakohereje ngo aze gusenga agenda asengere kuri site memoriale inzibutso zose zano mu Rwanda zigaragara ni ngo Nyamata aje hariya ku Gisozi aje Nyamagabe ariho Gikongoro ngo asenge Imana imbabazi z'Imana zimanuke bari kwese agaze ku masite memoriale ku nzibutso yatubwiye cyo aratubwira ko Imana yaramubwiye ngo namara gusenga imbabazi zizamanuka uko yabaye ubabarira bicanyi bamaze abantu kama tugira ubwoba na pasiteri wari uhararambwira ndavuga tuti iryo jambo ntawo rivuga nagende aragenda bamuhumuherekeza arazenguruka za site zose yazagaza agacuranga narimba ari nije wari umwigisha muri ico giterane cya Noel yadushoje kuri 27 turasimba 8 itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere 2023 abibukana bari hano mu Rwanda barabizi itangazo riva muri Presidansi ya Repubulika y'u Rwanda Repubulika ahababarira abasaza bafite imyaka 70 abarwayi bafunzwe abantu bose za gereza zamaze ikinguka haleluya twebwe turabimenya turakunda zambabazi zaramaka aya magereza yuzuye abantu nitumara guca bugufi tugasenga imbabazi zikamanuka aya magereza azakinguka ahinduka inganda aya magereza afungwa imbabazi zizavaho ziva hose Imana iba yamaze kuzirekura ibyo byabaye hano mu Rwanda ku manywa y'ihanga abazaga barara mu muhanda kandi arabicanyi bakoze amakosa ariko imbabazi ziramanuka imbabazi z'Imana yacu zazamazirenga ibintu byose zikama zibabarira nk'umuntu agataha bari mu muhanda ariko imbabazi z'Imana zirahari bavandimwe nimureke dusaba Imana imbabazi kandi namwe kubabarire muze mwigira ku bantu bo muri Bibiliya ariko mugaruka none umugabo witwa Yosefu mu gitabo cy'Itangiriro muramuzi namwe ibibazo yahuriyemo ninde wari kubabarira Inesi ninde wari kubabarira bariya bagabo ariko umunsi bamusanga hari ubuhanuzi bwarasohoye baye bamwikubitire ngo ariyumanganya karira agasanga bakababwira ngo ese karumuna kanyu karacabaho karihe baranye na data ngo agasubira yakarira akihanagura ariko bamusemurira ariko nyuma yaho babwira abanyegiputa ngo nimusohoke gatoya barababwira ngo Yosefu yemwe Imana ishimwe uriya mubyeyi ngo yakubuye umubembe w'iwabo baramusengera nukuri aremutse gukubura w'iwacu witwa Shonga ubu yaratashye yararuhutse n'umushumba wahariya mu Mabuga yaramukumbuye babwiye ngo yarwariye Buvira ananirwa kuva hajya kuri Murongwe ngo agere mu Gasenga ku mugiterane ngo bambwira ko babara kandi nari mu ibihe ibi nari mu kiriyo cya mukuru wanje yitabye Imana madame nawe yarakiza amezi atanagiye ariko ndavuga ngo nubwo bimeze gutyo Mana umutima wanje we gukomera niyegereze umwanzi niyegereze Shonga ndamutumira mwohereza na tike baramuzanira hano ndamugaburira ndamuvuza ndamwondora ntamubazaniye ubu wahura n'abanyakagogo mwaramukanye mbakire kare ati abanyakagogo twabonye bunyica wowe nawe se wabica ati nubwo ntobica abana banje babica twabanye nawe mu nzu amezi 3 mugaburira mwondora mutembereza ndamubwira ngo tubane twicarane umane hungira muwanje ariko umugore aramunanira umugore aranga ati taha umugore we n'umubembekazi
akamuhamagara buri munsi ngo arataha. Yageze n'ubwira aratambuka ngo igere ruguru arapfa. Arapfa agwa muri ziriya ntambara. Ariko ntacyo ntakoze kwerera Imana no bacu dushobora kubiyegereza. Kanye Kigali yose za Bugesera za Kibungo hose yarahageze. Ngenda mwereka abantu kandi tumumeresha neza arakira. Nimureke twereke nimureke dutange imbabazi. Imana ni imbabazi, izatubabarira, izatugirira neza. Imana ibawumugisha, Imana ibagirire neza. Haleluya. Haleluya. Komeze twakira imbabazi z'Imana. Tanga imbabazi, babarira. Bibiliya iravuga ngo utababarira nawe ntuzababarira. Babarira bakubwiye nabi, babarira abanzi bawe, babarira bakunyaze, babarira baducuje, babarira baduhekuye, babarira batugiriye nabi. Imbabazi z'Imana zibagereho. Utangire gusenga Imana nibasure nibasange, Imana nibagarure, Imana nibaremere umutima mushya, ibakure mu mutima w'inyama, ibakure mu mutima ukomeye. Ubwo ni urufunguzo rukingura gusenga. Bibiliya iravuga ngo tubone guhendahendera Imana igihugu. Ntabwo wahendahendera Imana igihugu urakaye, ntabwo wahendahendera Imana igihugu utababarira. Ariko iyo umaze kubabarira urakukiyegeranya ugahendahenda Imana, tugahendahenda Imana, tukayikomera amashi, tukayigarura iwacu, tukayigarura imurenge, tukayigarura mu Kongo. Hari bwinshi dufite tubitse twatiye muri 86, ariko Satani yagiye aburwanya ashaka kuko ibihugu byacu byojyanye ubutumwa mu mahanga bihinduka ibihugu by'inzigo n'inzika. Nimurebe ibihugu bigeze, nimurebe aho mutatani, nimurebe bari muri Aziya, Uburaya, Amerika, Afrika yose. Mwumvise ibihugu umuyobozi wa gahunda yari kuhamagara za Angola, omege kwa hari abantu, hari abavuga butumwa Imana yabohereje kuvumura iyo. Bataramanye n'abasaza bacu barahangaha, bamwe bari hano, batubwiye umuhanuzi Imana yababwiye kuko kiriya gihugu kizakira, ariko kizakira abantu bavuye mu mahanga bagenda bavumura ubutumwa bwiza mugira bwo kwihana no kubabarira. Muri ibyo bihugu by'amahanga mukazaga mugaruka gushima muvuye kuvumura biriya bihugu. Ni mwebwe Imana yohereje ng'abamisiyoneri, Imana yohereje ubutumwa. Nimugende mwamamaza imbabazi z'Imana, mubohore ingoyi z'ibyaha, muce imigozi n'inzigo n'inzika, amoko n'indimi n'imiryango. Imana yabohereje kubikora kugira ngo mugire gute mugarure ubumwe n'ubwiyunge, mugarure ubumwe mu bantu. Ni mwebwe, ni mwebwe. Ndashimira cyane abantu babikora, ndashimira cyane abantu bajya bibuka abo babanaga bakabatumaho kandi bakabagirira neza. Ariko mujye mwibuka ibyo, mujye mwibuka no kubahamagara. Amaze murebe abandi babanzi bana, babandi batagukunda, ubagirire neza. Nicyo bogejwe n'amaraso ya Yesu. Nababwiye ngo intambwe tugenda, imba dutera intambwe yo kugendana na Yesu. Yesu yasengeye abanzi biwe, yariko bareba ngo data ubababarire ntibazi icyo bakora. Bariko bamutera amacumu, bariko bamutuka, bamupfura uruziga, ariko akabavuga ntibazi icyo bahaye bakora. Umugabo witwa Stefano bamuteye amabuye, Bibiliya iravuga ngo yubura amaso arararama areba mw'ijuru, abona Yesu ahagaze mu buryo bw'Imana. Yamavuga ngo aba bantu Mana we ntubahane we, ntubabarire iki gicu bahaye bakora we, ayi bababarire we, baha ubugingo Mana bababarire. Yesu yamahaguruka aravuga ati mbonye umuntu udasanzwe. Ubundi nagiye ku buhamya aho twari dutaramiye, umusaza umwe wacu aratubwira ngo abantu bacu bishe abanzi bishe abantu bacu ku Gatongo. Mubyibuka abantu bari hano za 60 ndagera muri 6 barabica barabamara, bicwa n'abapasiteri, bicwa n'abakirisito, bicwa n'abaririmbyi, baramanuka babasaba za Bibiliya, babasahura ibitabo. Ngaho yumvira ko barica bamara bagasahura za Bibiliya, baragenda ngo bagere ku gihugu, barabafata barabashorera. Abantu babashoreye babafashe nabo matekwa bashaka kubagirira nabi.
ariko bongejwe n'amaraso ya Yesu n'ubuhamya Pasiteri Sira Burondanye yaduhaye ngo ntimukore nk'ibyo bakoze mubababarire nimubareke bababaza guko bwagenze ngo bama bafungura za Bibiliya barazibereka bati dore za Bibiliya twabatuje abo twishe dore za Bibiliya zabo basanga ni bene wabo ni barumuna babo ni inshuti zabo n'imiryango yabo ariko barabambika barabagaburira barabaha ibiryo bamare barabarekera n'umugende barabashorera baracyariho bavuga ubwo buhamya ukabababarira nuko barahuriraho umuriro waka ku mutwe tanga imbabazi. Hari umuzungukazi umwe watwigisha w'umunyamerika yatubwira uburyo bwo kubabarira aratubwira ngo iyo utababarira umwanzi wawe uba umucumbikiye mu cyumba cyawe uba umugira mu mutima wawe umuha icumba umuha indaro umuha ahaba mu mutima wawe wananiwe gucumbikira Yesu wananiwe kugendana na Yesu none kuragendana na Adui umwanzi wamwekuye wakunyaza inka wakupfakaje wakunyaza abana bawe umugira mu mutima uhora ugenda mu mutima wawe ni mwaba niyo umutekereje urarira niyo umutekereje wanga kurya niyo umutekereje kora umunsi wabitekereje wanga gukora urananirwa kubera iki uraremererewe umutima wawe urekure izina rya Yesu akakozi tanga imbabazi umwikureho azongera kugukurikira azongera kujyana na ujyana na Yesu aho kujyana n'umwanzi. Iyo utekereza iyo ugendana iyo ugenda uvuga iyo ugenda utuka iyo ugenda uvuga abanzi bawe icyo gihe bari mu mutima wawe bari mu mutima barakura bikore kandi bo ntabwo bakwikoreye iyo barahemutse bararangiye ikikureba kugira ngo ukire ntabwo yo gukira ibikomere byawe mu kubabarira kandi babarira kandi mu kanwa kawe bikire bavemo tangire kuvuga ibyiza uvuga iby'ururutse umutima uvuga ibihembura imitima y'abantu. Yesu yiteguye kukugirira neza no kukuruhura nimba witeguye nawe nimba wumva nimba ubona kuko witeguye gukora uru rugendo na Yesu. Uyu mwiherero tuzawukomeza ejo ariko uyu munsi turangirije kuri izi ntambwe zine. Iya mbere ni ukugendana na Yesu akakuruhura. Ijambo rya kabiri ni ukukugeza ku musaraba ukawikorera neza cyane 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 amaraso ya Yesu agatonyanga akakoza akakomora nk'uyu muti w'i Galeyadi nk'uyu muti w'abarokore nk'uyu muti mwiza amaraso nijagirwa. Haleluya haleluya amaraso adahora amaraso atavuga ngo ni Adui amaraso asengera abantu